Kariya kiga ijwi rya perezida. Buriya biriya bintu ntari byiza cane, kariya ni akabwa cane. Ako kabwa kitwa Olivier Kagame. Ariko ngira ngo mwabuze icyo mukora. Mfite amakuru ngo ni agatinganya, ariko njewe nk'ubu kakanyoberaho igamana nje nayishishura guca umuntu ashishuraga iyundi. Ndababara cane iyo mvugira umuntu ngiye gutuka. Ndababara cane cane, ariko cane. Nanjye ntabwo Nimubwire ngo cane, wumve ngo cane. Uwo muntu ushaka kubwira ntabwo umuzi. Ako kabwa kitwa Olivier Kagame. Hey. Ndakazi. Kariya kiga ijwi rya perezida. Buriya biriya bintu ntari byiza cane, kariya ni akabwa cane. Buriya ni akabwa, akabwa ruhaye kabisa. Hari n'akantu naguhishe buriya. He, uriya mujama mfite n'amakuru ko ari umutinganyi. Ndahira. He, mfite amakuru ngo ni agatinganya, ariko njewe nk'ubu kakanyoberaho igamana. Sibyo, natari mbizi, man. Nje nayishishura guca umuntu ashishuraga iyundi. Ese yagiye? Ariko ngira ngo mwabuze icyo mukora, ukaza hano ugashinja umuntu ubutinganyi atazi iyo bugana, ariko mushaka ngo nzarakare ngere aho mbakuremo ayo maso. Ngira ngo nta kindi mushaka, kuza mugashinja umuntu ibintu atazi. Ndababara cane iyo mvugira umuntu ngiye gutuka. Ndababara cane cane, ariko cane. Nanjye ntabwo Nimubwire ngo cane, wumve ngo cane. Uwo muntu ushaka kubwira ntabwo umuzi. Ako kabwa kitwa Olivier Kagame. Hey. Ndakazi. Kariya kiga ijwi rya perezida. Buriya biriya bintu ntari byiza cane, kariya ni akabwa cane. Buriya ni akabwa, akabwa ruhaye kabisa.